inzoga zarabazengereje urayihane je ukayisubiraho tambuka hano ko bose mbona ari abakunzi b'icupara mwese mwegere hano imbere ugira ngo uyivuyeho agatima kakongera kagatera reka tubirukane umwuka w'inzoga mu izina rya Yesu igituma mutinjira mu masezerano igituma mutakira umuntu urasigara yicaye mu kanya turabironjinga ku karubana dukeneye gusenga ariko dukishijwe mu izina ryane ryaye gusenga dusengera ku byaha gusenga ntampinduka wowe inzoga urabizi zarakunaniye mu kanya tugiye kuja kubasambaye tambuka mukanya nge ndaza kubihaguruta nabwo bisaba ntabwo bisaba ko tutambuka hano ukeneye kubohoka kandi abantu babe maso baze kureba gasakoshi wazanye telefone wazanye uze ko yifato yiteho niba unagiye wayihereza protokoli kurusha kuyisiga handure abantu banywe inzoga tambuka hano ndi kuvuga abantu banywe inzoga kandi mukanya ndabahagurutse abinyuma mwese muri kumva ndi guhamagaza abantu banywa inzoga bakanywera mu nzu tambukana ndastita la bosi fadra abandi bantu banywa itabi n'abanywa itabi mutambo cyane itabi itabi mama jara kuna ni tambukana itabi tambukana ukeneye gusengera abantu mukabohoka reka dusabe n'abantu busambanye bwabase namwe mutambu cyane mukanya ndabihagurukiriza ndi kubabwira muze ariko mukanya ni ngwihagurukiriza vayo wihane wegera imana twinjire mu kirere cy'imbaraga wabohotse mu izina rya Yesu nari mwisa yo yibya aramfata nari mu mwijima mukomeye nari mwijima mukomeye none Yesu wa nari mu isayo y'ibyaha nari mu isayo y'ibyaha aramfata aramfata Yesu winasa yesu mama gara mana we yumani yisha bote ndara uri ki reka dusaba bagiye mu bapfumu bose begerane imbere abagiye mu bapfumu bose begerane imbere dukeneye kabantu benshi kwa babona imana inzoga n'itabi n'ubusambanyi byarakubase wakuyemo inda zitagira umubare tambukano twegera imana kugira ngo imana itugirire neza tambuka ndumva amavuta ari kuza we kubera urukundo mbunda Yesu kwibyigishiro byose ifeza n'izahabu kwibyo byose biri mu biganza byawe iyo nza kubigira nari kubiguhesha iki kwibiganza byanjye byuzuyemo amavuti no mu minsi yashize nakoze icyaha gikomeye ndakwikisha mbese urumva wiyizi nyuma yo gupfa warongeye urazuka ntiwazuka ndetse ngo uzukane imbaraga turimo gusaba abanywa inzoga abasambanyi abagiye mu bapfumu
kugira ngo twiyegereze Imana. Reka twese dupfuka amahanga. Gikurweho ngiye bugufi bivuye ku mutima mbabarira icyaha n'igisa nacu mwami wanjye imbabazi zawe zingarukeho uyu munsi ngubone ungorere igitangazo nkura mu banyabyaha nkura mu barimbuka nongere ngarutse imbere yawe umutima utekereza inzoga icyaha cy'ubusambanyi ibyangwishaga byose mwami Yesu bimbabarire urare uyu mwahaye ngarutse imbere yawe ungure mu gitabo cy'abarimbuka ukomere Imana amashyi muze kwicara mwihanire kureka Imana ibahereze umugisha.